tugeze mu kindi kicho ariko mbere yuko noneho tuza kwinjira neza mu nsanganyamatsiko yacu ya kabiri katubanze twerekeze gatoya mu karere ka Nyamasheke twatangiye tubabwira ko hari abaturage bafite ubutaka ubuso bwinshi cyangwa se hari ubuso bwa leta yifuza kongera guhingaho icyayi ubwo ni kuri ya Kivu belt action cyane nako kuri ya belt ya ishyamba rya Nyungwe ugasanga umusaruro ugomba kongerwa ariko iyo nkuto azagura ko mu kanya gatoya bambiye ko kubanga bw'ibyuma tutarabona mugenzi wacu muhire Afrodis reka tugaruke ku nsanganyamatsiko yacu ya kabiri aho tujye kuganira ku ruzinduko rwa Minisitiri w'intebe amaze uruzinduko rw'iminsi ibiri yaramaze iminsi yagirira mu ntara ya Majepfo aho yasuye inzego zitandukanye yasuye ibikorwa bitandukanye aho ku munsi we wa kabiri abaturage by'umwihariko bishimiye umwanya bahawe na Minisitiri w'intebe bakaganira ku iterambere ryabo ndetse by'umwihariko no mu nzego z'ubuhinzi uburezi n'imibereho y'abaturage muri rusange reka muri studio twakire sinabara gaide defense no mugezo wacu munyamakuru ako by'umwihariko akaba n'umusesenguzi mu bijyanye n'imibereho y'abaturage aba mu baturage akora n'abaturage munsi ku wundi tugira ngo atumwe ikaze muri studio mwaramutse neza umwaka mushya muhire duherukana umwaka ushize ndifu warakurikiye mu bitangazamakuru Minisitiri bakoze urugendo rw'iminsi ibiri uruzinduko rw'iminsi ibiri mbabarire mu ntara y'Amajyepfo aho yasuye ibikorwa bitandukanye ariko ndagira ngo tubaze duhere ku kintu kijyanye na home based ECDs ni ya marerero yo mu ngo z'abaturage amuturage yifata akaba ngo nge ntanze inzu yanjye kugera no babana bo muri karitsiye ntuyemo baze bahabwe rya funguro yujuje intungamubiri n'ibiki byose n'ibindi byose bisanzwe iki kintu bwacyo kuba umuministri w'intebe bashobora guhaguruka akajya mu ntara y'Amajyepfo intara tuzi ko yagaragaye mu ntara za nyuma mu mihigo intaragaragayemo ikibazo cy'imirire mibi cyane ibi ni ukuvuga ngo yagiye kubateringa mu bitugu yagiye kubakangurira iki mu by'ukuri ubusesenguye kuri iyo ngingo ya ECD aroduhera ngira ngo duhereye kuba yarahisemo kujya mu ntara y'Amajyepfo icyambere tugiye kwibonamo nuko navuga ngo yaragiye kubakangura yego impamvu ngo no kubakangura ko ntara igizwe n'uturere umunani ikagira amahirwe menshi yuko ni intara ibonekamo imvura iringaniye hakaba ubuhinzi buteye imbere bw'ibihingo bitandukanye ariko intara ikaza ku mwanya wanyu muture hafi ya twose tugakurikirana turi inyuma bigaragaza ikindi kibazo gikomeye hanyuma tugiye kureba ibya aya marerero yo mu ngo amarerero yo mu ngo burya bavuga ngo igiti kikorwa kikiri gito mu by'ukuri uvuze ko utite ku mwana ukiri mutoya ngira ngo ni nayo mpamvu uburyo umwana kugira ngo azabwe ari ugomba kumutegura ubundi bakimutwita kuvuga ku munsi wa mbere ndetse wabikoze neza agombye kumutegura mbere y'uko utwita kuko umwana ntakwiye kuba impanuka yego ni ukuvuga ngo kamenye ko umugore abayeho neza nawe kandi ukajyana ibyo utegura noneho rero umwana tumufate aravutse hari ya misi igihumbi ya mbere kugeza ageze imyaka aragomba kwitabwaho ariko dufate uko burya umwana mu misi ya mbere nibwo navuga yiga neza kuko hari ukwiga akaba no kwintu bikuzamo ari byo tuvuga ngo akwaya nuko ngo umwana ntuzabona ajye kwiga ngo bavuga ngo mwaramutse ahubwo akurikiza ibyo abantu bavuga akabivuga niwitegereza ntagiye nari mu mwana azakoresha ijambo ntibipfa kubaho ngo arikoreshe mu buryo butari bwo nuko ngo rero ameze nk'uwitegereza hanyuma ibintu byose akabifata bivuga iki rero niba dushaka ko Rwanda rutera imbere nta munsi y'ubutaka nta kintu dutunzemo icyo tubanza tukembere n'utubuye dukeya nta butaka bunini dufite ubuso bwa kilometero kare 2026 338.8 kuri miliyoni hafi 12 dufite ni ukuvuga ngo ubukungu bugomba gushingira ku banyarwanda abo banyarwanda kugira ngo tubagire biradusaba yuko dutegura abana hakiri kare none twebwe ntabwo dufite amashuri y'incuke yatuma buri rugo buri mwana abasha kujya mu mashuri y'incuke ntabwo dufite ya marerero bita za kreshe agezweho kandi ababyeyi bafite indi mirimo myinshi mu kugira imirimo myinshi rero birasaba ko abana babona aho bahurira bagatangira kwigishwa mbere kabyite ngo imico myiza kuko impamvu ze ngo ni imico myiza nuko natajya kwiga
hahandi ngo baterane anahubonane nabagenzi be yumva ateri wenyine hari buzemo ikibazo cyuko ari bwige bya bitutse ariko wenda idefense na guceye bo nibyo bize nibyo wambwa no burere buhera handi hasi mu muryango nago burere buzava kuri mwarimu ku ishuri ariko kugwagera mu muryango ariko ndagira ngo tuvuge ku ngingo ijyanye n'irifunguro rigenerwa abantu bana wabikomojeho neza ajya ntara irera ifite ubutaka bwiza hari gahunda agira inka bafite amata ahubwo ikibazo twavuga ngo ni ubushobozi buke bw'inzego zibanze mu kwisha abaturage mu bijyanye n'imirire myiza kugira ngo nawe abone uko begira abaturage babo cyangwa ni ubushake buke kuko nta kuntu ambwira ngo ufite ibiribwa ufite amata ariko uracyagaragaza imirire mibi mu bana n'ubuyobozi bufite imyumvire mibi cyangwa se n'ubumenyi buke bw'abayobozi kugira ngo bigishe abaturage babo kuko umuturage agenda ku cyo bamwigishije bo icya mbere hari amagambo navuga ngo agaruka kenshi ataryoshye ugasanga abayobozi ngo ni imyumvire y'abaturage ariko umuntu azarimba imyumvire y'abaturage imyaka ingahe icya kabiri nuko avuga ngo tuzakora ubukangurambaga ariko kibaza ngo ukangurambaga bakora ryari kuko mpa mvuga ngo ibinge bimvuga ni mfata urugero nk'imisi igihumbi cyangwa ijyanye n'imirire y'umwana biri mu bintu nibandaho cyangwa njye nigisha mu buryo butandukanye haba bwinshi none ugasanga umuntu akubwira ngo azigisha ariko icyambere kwibaza ese undigisha ibyazi icyo ni kimwe ubundi abyigisha ryari cyangwa bwa bukangurambaga bukora ryari kuko ni icyo wita ubukangurambaga ari uko duhurira mu nama ukaza uri umutegetsi ubwo nanze kuvuga ngo top down wowe uje uri umuntu ukomeye ugiye kumbwira ko ungomba kugarurira umwana ibi nibi nawe ntubanje gushaka ifashanyigisha ituma ubasha kumenya uburyo nyigisha uko ugomba kugaburira umwana rya funguro kuko tugomba no kubyoroshya nujya kubwira umuntu ngo bitere imbaraga ukabishyiramo yayo matemba akomeye ariko nshaka kukubwira ntugiramo ibinyamafufu ukagiramo ibinyamisogwe ntajya ngo urugero ku binyamafufu ugende imyumbati ibijumba amateke ukajyamo ibinyamisogwe nkavuga se ibishyimbo nkavuga amashaza nkakubwira ko ugomba kugira imbuto cyangwa imboga urumva se ifunguro ryamaze kubona kandi arabifite munsi y'urugo hari ikindi kintu PM yagarutseho cyo gukangurira abaturage gutera byibura ibiti bitatu by'imbuto ishobora kubafasha ibyo ntabwo gushidikanya wenda umuturage abonye ya mbuto ashobora kubitera bya biti bya bimungane ariko ngira ngo tuve ku ino ngingo gatoya umwanya kugira ngo ataza gutubwira ngo kijyanye no gutera ibyo biti rero nabyo biracyagoranye kubera ko abagoronome dufite hafi ya bose ntabwo bazi guhinga babizi mu ntagara aba technicians no mu mutwe ntabyo bazi no mu mutwe ntabyo bazi umubwiye ngo mbwira ubwoko genda bivuga kuko ndi n'umuhinzi umubwiye ngo mbwira ubwoko bw'igihingwa uzi guhinga niba ari ishu ni ubuhe bwoko njye nigeze kujya aha ntibugesera abantu bari kumurika muri ibi Jeff Open Day gera ahantu umuntu afite amashu ndamazo bayo amashu n'ubwoko ki ati ntayo nzi kandi nagrono so rwa ngo wagomba no kubaza no kwigisha babandi kugira ngo batanga bwa ubumata bwa ubwenge birasaba ko abafata abagronome kuko batazi guhinga tukabashakira abahinzi b'intangarugero bazi guhinga bakajya kwigisha abagronome ko magono abize mu bitabo yabivanye mu ishuri ari mu bitabo batabize gasigaye mu ishuri katuje kuri iyo ngingo n'indi debi yo ngiyo katuje kubijyanye yasuye nanone za ibigo by'ubumenyingiro by'ubumenyingiro nabyo ndabizi uraza kugira icyo bivugaho ibigo by'ubumenyingiro ko uno munsi ari cyo igihugu kibitezeho cyane mu bijyanye na wa mwana twa twumva ko umwana wagiye mu bigo by'ubumenyingiro mu byo ari umwana wananiwe n'andi masomo iyo yari imyumvire yambaye ko twaje kubona ko atari byo ushobora kuba yararangije kaminuza ushobora kuba yararangije secondaire ariko ukajya nawe kwihugura mu mwuga runaka ushobora kugirira akamaro gusura ibigo by'ubumenyingiro icya mbere biri muri kategori ebyiri nkanjye ko mbibona harimo gukangurira urubyiruko kwiga kwihangira imirimo kugira ngo bave mu bushomeri icyo ni icya mbere icya kabiri nanone akabamo ya knowledge based economy kumva ko ubumenyi bwacu butagomba gushingira gusa ku buhinzi ahubwo tugomba no kugira ubumenyi bushingiye ku bwenge nakabyite ibyo twabishingiye ku bumenyi dufite ibijyanye na TVET yasuye muri ya ntara harimo TVET nyinshi cyane harimo za IPRC nyinshi ni ukuvuga ngo ibyo bishatse kuvuga iki ku rubyiruko rwaho rugaragara mu bushomeri rwinshi ari narwo rwatumye n'intara igaruka mu bibazo bagaragaza byinshi by'ubushomeri bituruka mu rubyiruko nabyo birimo kandi bafite izo za TVET n'iki byose ubundi igihugu nk'u Rwanda gitoya kugira ngo kibeho kigomba kubikesha amafaranga aturutse mu baturanyi
ubwo ni mvuga turutse mu baturanyi iyo wayega ubwo gatoya ugira amahirwe yuko ukikijwe n'ibihugu byinshi kandi none ibihugu duturanye twagombye kuba dufite amafaranga tubikoramo ibyo kugira ngo bikunde ntabwo ari kujya kwiga igifaransa cyangwa kwiga imibare kuko nabyo birakenewe ariko ari n'igihe dusanga atari byo bikenewe burya umwuga iwambukiranye umupaka niba uzi kogosha neza ntukeneye kumenya kuvuga kuko uko uzafata imashini uko uzafata imisatsi y'umugore utangiye kwitunganya urese azabibona ni ukuvuga ngo ku isi yose ako kazi uzagakora ikibazo twagize nuko twebwe batujyanye kujya kwiga birimo n'iritangazamakuru tujya kwiga imibare tujya kwiga shimi itari n'iyi wacu none no kuvuga ngo icyo nshaka kuvuga ni iki nuko ubumenyi ngiro ubundi na leta avugaga ko muri 2017 twagombaga ko turi kuri 60% ari ubumenyi ngiro ibyo ntibyakunze ariko icyo ndibugarukeho mvuga ngo urugendo rwa ministre w'intebe uko kujyana n'ibintu bibiri ibyo yararusuye yasuye ibigo areba ibikoresho ki hafi y'ibi bigo byose bifite ibikoresho bidahagije navuga ko ku rwego rw'ubumenyi ngiro ikigo navuga gifite ibikoresho bihagije kugeza uyu munsi ni IPRC y'Inyanza ifatanyije yabaye TVET yigisha ibijyanye no gutwara impamvu bivuga niho hantu umuntu agenda niba agiye kwiga gutwara ikamyo ni kategori A cyangwa se niyo za kamyo zifite amapine 10 cyangwa 12 kategori C akavaye zi gutwara kuko bafite imodoka nyinshi ndetse cyashya ubona ko kuko umuntu arakubwire harabo twaganiriye atujye ukavuyeho ukarambirwa ikamyo ariko noneho dufite ikindi kibazo gikomeye cy'uko ya mativete adafite abayigisha bafite bwa bushobozi impamvu mbivuga urajya kureba umuntu ugiye kwigisha ubudozi ngo n'abafite amashuri atandatu yisumbuye mu budozi yabyigiye cyose cyo ntibugaruke kuko tukwiye kuva mu kureba ibipapuro tukareba ubushobozi iyo tuvuze ubumenyi ngiro ni skills ni ubumenyi bufatika ntabwo tujye kureba amanota abagize tujye kureba ahubwo ugiye gushyira mu ngiro bigenda gute mvuga ubumenyi ngiro aho rero bivuga iki nuvuga ngo nufata umutayeri mwiza nujye yenda mu mujyi wa Butare uzasanga urundusha kwinjiza 600 ubwo si ujya kwigisha wa wundi ahubwo utashobora no kujyanwa muri hahandi bakorera ubudozi yatoriye ngo abashe kudoda ni ujya kwigisha kudoda uratanga icyo udafite uruzasanga aho bafite bigisha mekanike bigisha gukanika imodoka ubwabo ni batunze imodoka bajya kwikanikisha hano Kigali mu Gatsata ugasanga no gukora n'amapine nabyo ntibabikora none ugasanga cya kibazo gihari cya mbere abari kubyigisha twagombye kuba higishwa cyangwa abantu bakaza gutanga ibyo nakwita lectures ni wa muntu uri ku rwego niwe wogosha wa wundi bahari ukritome nyine ushoboye ariko kuri gahunda wenda dufate nka WDA yatanze gahunda igaragara kugira muri 2024 yuko ubushobozi bwa wa mwarimu ndetse n'umubare w'amashuri bizabyariyongereye aha twavuga ko bihabanye n'iyo gahunda cyangwa hakenewe izindi ngufu genda kubwira ibyonzi igihe cyose tukiri kujyana muri ariya mashuri abadashoboye tukahera ku mpamya bumenyi igihe turi kureba tukibaza ngo ko hano bigisha mekaniko automobile ese ko kwafite igaraje kuri ryantu babasanga niba se abantu badashaka kugusanga ngo wabone ya pratique urambwira kuri kwigisha iki niba wigisha ku imisatsi nicyo nakubwiye gutunganya imisatsi uyu munsi sere zo mu Rwanda ndadutangiye kugira abanyarwanda ariko kera tukaje dufite mu bakongomani gusa n'abaganda kuki twebwe tutagira ku rwego rwo kuba za bukavu za goma ari abanyarwanda bajye gukora imisatsi yabo nuvuga ngo rero ikibazo aho gishingiye nuko aya mashuri abayigisha ntibafite bwa bumenyi ngiro ufatika ntibabizi kuko nujye kureba dufashe niyo nafata ibijyanye no gutunganya imisatsi nawe ngira ngo nta hantu ushaka kumva umwarimu uhigisha afite wajya gusuka afite wajya gukorera inwere ni ukuvuga ngo n'iyo myigire ni ukuvuga ngo tugomba kureba ibikoresho tukareba n'abarimu duhere kuri babandi babishoboye ntitujye kubasaba ibipapuro gusa ahubwo tukamubwira ngo nibyo wowe ntiwaboneka iminsi 5 kuko wenda wadusoma umushahara w'ibihumbi 400 ariko ufata iminsi 2 mu cyumweru uze ufate amasaha 2 cyangwa 3 uwigisha aba bana kuko we ashobora kuzajya nareba wa wundi biriranwa akamubwira ati kubafashe imashini si byo dore uko bakanika ikindi bagomba kumenya ni uko ari imyuga igomba kwigishirizwa
aho bayikora wenda turaza no kumva gatoya ministry w'uburezi Dr. Eugene Mutimura kubanga bw'imani wabone iyo clip iraza kutubwira ku murongo w'ibazo byagaragajwe muri izo rwego rw'uburezi titwa tuzabiha umurongo nkuko ministry w'intebe bihaye yabibagaragarije ariko ndajya kutuvuge ku ngingo imwe mbere ko baza kutubwira ko babonye no clip ingingo ijyanye batuye ko yabonetse katwumve gato ministry w'uburezi Dr. Eugene Mutimura wasobanura ku kibazo muri rusange byagaragarijwe muri uruzinduko byahawe umurongo ku buryo byakemukamo twiza ko harimo n'uburezi ari nabwo ngira ngo mukanya gato defense yavuzeho hano rero bafite ibyumba bitari bikeya bakeneye n'ibindi byumba ariko nibyo bafite bakeneye kubikoresha neza icyakabiri ni za workshops zidahagije tuzabafasha nka leta kugira ngo tugire workshops zifite ibikoresho bigezweho cyane cyane tubongera ubushobozi bwa smart classrooms tubashyiramo internet kugira ngo abana bigire ahantu heza kandi bakoreshe internet connectivity mu myigire yabo ati bikoresho birahari iyo biba bihari ntabwo tuba twavuze ko bidahari kandi ngira ngo ni cya kindi gisubizwe ngo umunsi iyo tugiye mu magaraje tubona barangije muri eteka tubona barangije ihehe iyo tugiye muri saro tubajije tukajya gukora ubushakashatsi twasanga hari abavuye muri ayo mashuri cyangwa se benshi ni ukujya bagiye kukoza abagabo mu mutwe reka tuve ku katujye ku ngingo ya nyuma nifuza ko dusorezaho mu ruzindiko none minisitiri ntabwo yasuye za poste de sante yarazisuye poste de sante nazo zitanga umusaruro no munsi ariko nanone harimo n'izifite ibibazo ntabwo twavuga ko zitanga umusaruro ijana ku ijana ariko tuvuge ku buhinzi yasuye amakoperative y'abahinzi b'umuceri n'abandi batandukanye nanone turavuga ku bikorwa remezo ibyo bintu bibiri ndajya ngo tubisorezeho mu buhinzi yagaragaje ko bagomba gushyira hamwe bagakomeza kugurisha umusaruro wabo badahenzwe ariko bakamenya kwiteganyiriza mu buhunikiro bwabo uburyo umusaruro utagurwa n'abamamyi ejo mu gitondo basanga batangiye kurira ese amakoperative urabona uno munsi akora gute muri ya ntara uku bwawe muri rusange y'abahinzi bo ibijyanye n'ubuhinzi nakubwiye ngo icyambere gihari nuko ubuhinzi buguha icyo wabuhaye nimvuga ngo icyo wabuhaye mu guhinga hari ukutegura umurima sindi bagaruka cyane ku bijyanye n'uko tugira amahirwe yo kwimvura ushaka kumenya uti mu kwezi kwa gatatu imvura izatangira kugwa izarangire mu ntangiriro z'ukwa gatandatu ukamenya uko uhinga ibyo nta kibazo kigoranyemo ariko urasanga dufite ubutaka bwashaje bushaririye bwanashaje ndetse imwe mu buryo ubundi bwo gutuma ubutaka bwongera bukagira agafumbire navuga ngo kumwimerere ni ukuburaza nta butaka baburaye rero mu gihe cy'ihinga mu Rwanda ikindi bwo bisaba birasaba noneho ndagaruka ku kijyanye n'ifumbire iyo urebye ifumbire y'imborera ikenewe ntabwo iboneka wajya ku fumbire y'intuza inyongera musaruro yindi nayo ugasanga ni nkeya none ugasanga byagaruka kuri wa mwagronome nge nigeze kwaza umwagronome ndamaze ngo ariko mu byukuri abahinzi bahinga neza ni bangahe sinashakaga kumenya ubuso bunini kuko guhinga neza ni ushaka uhinge arimwe ariko arimwe n'ibikeneye yenda kujyamo ifumbire yenda dufata urugero yenda ibiro 400 by'imborera nayo yatunganijwe neza kuko ni ifumbire aba mu bwiza bwayo yabonetse kuri arimwe hakenewe kujyamo ibiro bingahe bya NPK byabonetse ku buryo ikintu hinze kabe gatari kugahinze neza kurusha gusanga ari imwe yeze kurusha ari icumi aho rero niho ngaruka ngo icyo kibazo cy'ibyo dushyira mu murima ntabyo turi gushyiramo icya kabiri wa wundi wakabwiye umuhinzi ngo dore ibyo ugomba gushyiramo twajya muri izi koperative uko ubuhinzi buva muri koperative undi ni ukugira ngo ntunganirane ariko hano tugaruka ngo imikorere y'amakoperative cyane cyane y'abahinzi ikeneye gushyirwamo imbaraga nyinshi haba mu micungire haba mu guhugura abahinzi haba mu kureba ni gute niba uhinga uzakenera ifumbire byibuze wagira n'ikiraro kizaguha ya fumbire kuko ndaguha urugero kugira ngo ugeze ikamyo y'ibeni umurima uyibonye hafi bihagara 170 ubwo ni igihe uyibonye ntatari birometero 10 noneho ikindi nuko ushaka kufite n'amafaranga ntubashe kuyibona ibazo n'udafite amafaranga atanoroye aho ikibazo kiri uvukira aho rero numvuga ngo ubuhinzi dukeneye ko tubushyiramo imbaraga nyinshi kuko urebye mu buhinzi nta n'ibintu dupfa kohereza hanze
twakwe dufite umuceri tukawuriza hanze bakaduha amafaranga yabo idefo ku gukora imezo masengona nka 30 bashije kugisha bivugaho mu majyepfo nabiyagaze he ibikorwa remezo hari uturere umwe dufite navuga ngo imihana nka Gisagara kuko ngira amahirwe ko intara y'amajyepfo ya hafi buri kare kose ndakazi yenda no mu gihugu mfite twinshi ariko nka Gisagara ifite imihanda y'ibitaka myiza hagati ya buri mudugudu cyangwa akagari n'akagari biroroshye ariko nanone ndagaruka ku bikorwa remezo bihuza uturere nk'ubu rugero hagati ya Ruhango na Kamonyi abahinzi b'umuceri bafite ikibazo cy'uko atari uko nuko bajyana umusaruro kubera ko iteme ryarapfuye ariko icyo nshaka kuvuga ni iki hari igihe usanga akare kamwe gakoze umuhanda kakagera ku kandi akandi ugasanga umuhanda hakurya ntukoze aho nkibaza ngo iyo mukoze ibintu nk'ibyo mwabayuzi b'uturere wa undi wakoze umuhanda ntabasha kwicarana na mugenzi we ngo bakore igenamigambi rihuriweho bavuga ati dore uyu muhanda uragaburira iwacu ukagaburira iwanyu ni uvuga ngo ninjya kuwukora nawe uzawukore kuko nukora igice kimwe n'ubundi ntabwo imodoka zizagenda navuga ngo icyambere gikenewe ni ukureba imihanda ihuza uturere bajya kwishyira mu igenamigambi ni ukuvuga ngo uturere dufite aho duhuriye tukajya duhura niba ari Ruhango na Kamonyi bafite aho bahuriye bagahura bakavuga ubuhahirane hagati y'uturere twacu burasaba iki bijyanye n'ibikorwa remezo navuga rero ngo ikijyanye n'imihanda kaburimbo burya leta y'u Rwanda ikora byinshi bishoboka ariko iyi mihanda yo mu navuga ngo yo mu turere amateme icyo kintu kikwiye kwitabwaho no kureba ngo na VUP igiye gukora imihanda bigenda gute ese tuzashyira bari abakecuru n'abasaza gusa bajye mu muhanda cyangwa akeneye n'umuntu uzaza akabahugura akabwira ati ukora umuhanda hari ibyo ugomba kwitondera hari n'ibyo ugomba gukoresha kugira ngo ejo tudasanga ruguhara urutwatsi tugasanga ubwo indunyereje imodoka ubwo icya kabiri n'icyo ngarukaho nibahura n'imirenge ibiri gahura aho imihanda yabihurira kugira ngo niba ari imbaraga bari bushyiremo ubwabo bazishyiremo ku mpande zombi udakora umuhanda nugera no hakurya usange nta kigenda yes katugushimire cyane defense murakoze cyane yes katuramushimire cyane defense na uraga duhaye ubusesenguzi ku ruzinduko rw'iminsi ibiri y'iminisitiri w'intebe yagiriye mu majyepfo y'u Rwanda birumvikana ni byinshi yagiye kubahwitura nk'uko yatangiye bivuga nibyo kuko iriya ntara yakomeje kugaragaramo ibibazo byinshi cyane bijyanye n'imihigo bijyanye n'ubukene bijyanye n'imirire mibi ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye ariko uruzinduko rwa minisitiri w'intebe yacyo ruba rusobanuye buri ya kugira ngo baganire barebe yabo bifite ndetse n'ingamba bashobora gufata.